nyateye nusigadura cyana umeke ndaguheka urunana rw'impinduka urunana dukeneye bene gihanga muve dusenye umugozi umwe iwacu niyo bigwa abana barumutuzi i Rwanda n'amarira gusa urunana rw'impinduka urunana dukeneye bene gihanga muve dusenye umugozi umwe ibibondo ntibigira kireya inka zirakamutuzi amata yabaye amaraso ndaje wari umwana we none Imana yagutumye nindaza tugusoze ndaje dufatanye inzira urunana rw'impinduka urunana dukeneye bene gihanga muve dusenye umugozi umwe Ndinda warunana we u Rwanda turubogore agafuni nako gahere utuzi ducibwa iwacu i Rwanda heri ibihaza inka zikamwa amata nyayo amazi nkayahumanurwe inzara zirekurama urutoki rutanga isaso umutobuzi utuzi umugongo mugari urimbo by'urimano urunana rw'impinduka urunana bene gihanga urunana nyarwanda urunana urunana ruraganje ganda nyakuganda ganza cyane ganza nyakuganza urunana nyarwanda ruharanira impinduka. Iyi ndirimbo irajyana cyane n'ibitekerezo n'ibihe abanyarwanda baba barimo mu bihe nk'ibi ngibi ndetse n'ikiganiro tugiye gutangira muri aka kanya, umutobe uzira utuzi. Banyarwanda aho muherereye rero ku isi yose, abadukurikiye aka kanya isaa 1:05 i Paris mu Faransa, ni saa 2 i Kigali mu Rwanda. Twongeye kubasuhuza tubifuriza amahoro ya Nyagasani, kandi twizera ko aho muherereye Uwiteka akomeje kubana namwe.
reka rero mbere y'uko nkomeza ngira icyo mvuga kuri mikoro, manze numve mugenzi wanjye dukorana ibiganiro n'Iseti Karege ko turi kumwe 5 kuri 5, hanyuma noneho tufungure mikoro tutangire tubaganirize ku biganiro byanyu mukunda. Muvandimwe n'Iseti, mbizera ko nkurikira 5 kuri 5, ni unyumva uraho neza? Uraho neza muvandimwe Benoit? Yego mugeze kuki muri ibi bihe dutangiye by'imbeho? Nimbeho nyine ariko biragenda no kuyimenyera kuko ntaho twayihungira. Nawe ubundi ubwo rero ubwo mpakanyereka nawe ngo usuhuze bagenzi banjye bo kuhanga bw'ibyuma, nsuhuza abadukurikiye bose n'abazadukurikira nyuma, bagenzi bacu mu runana sinjya mbibagirwa, ari abayobozi ari abayoboke, ngasuhuza n'abanyarwanda muri rusange. Ndihanganisha kuko ibintu tugiye kuvugaho mu kanya ni ibintu bijyana n'ubuzima bwabo bwa buri munsi, kandi tuzi yuko hari benshi bitamereye neza, rero no kwihangana ubwo igihe kizagera wenda ibisubizo biboneke. Urakoze cyane muvandimwe n'Iseti Karege, igihe kizagera ko kubisubizo by'abanyarwanda bibashe kuboneka, kandi twese dufatanyije nta kidashoboka. Nkuko rero mu byumva, yewe kuri mikoro nitwa Umuhoza Benoit, nkaba mbarizwa mu gihugu cy'Ubufaransa i Paris. Ikiganiro urwatubyaye tubagezaho buri wa gatatu, ikiganiro gitegurwa kandi kigatambuka muri studio za Radio Iteme, Radio Runana Nyarwanda ruharanira impinduka ARC. Ikiganiro rero nkunda gukorana na mugenzi wanjye Iseti Karege. Uyu munsi rero nkuko mu byumva ntabwo dufite abatumirwa, turaza kwibanda ku makuru cyane ariko by'umwihariko ubushomeri, ubuzima bukakaye abanyarwanda babayemo, ariko by'umwihariko urubyiruko rw'u Rwanda, aho umutwe w'ikiganiro nkuko mubona uvuga cyane uko umuryango wa perezida w'u Rwanda Paul Kagame bakomeje gusahura umutungo w'igihugu, binezeza bameze neza, ariko umunyarwanda aho ava akagera ahangayikishijwe n'ubuzima bayemo mu gihugu cye, naho ashoboye gukora akaba ashobora kudakora nk'uko bikwiye. Iseti rero ikiganiro cyacu ndibaza ko tugiye kukiva imuzi, aho tugenda tugaruka cyane ku buzima abanyarwanda babayemo, by'umwihariko cyane urubyiruko. Banyarwanda rero, banyarwandakazi, mu minsi yashize mwabonye ko ibinyamakuru hirya no hino ku isi byagiye bitangaza amakuru abantu benshi bumvise, ariko iyo bigeze ku banyarwanda by'umwihariko intore, bashakisha ikindi kintu gishobora kuzimangatanya amakuru atari meza abava mu gatsiko kayobowe na perezida w'u Rwanda Paul Kagame, by'umwihariko umuryango we. Twabonye rero aho umuhungu wa Kagame yagaragaye ko asa naho yimukiye muri Amerika, kubivuga aho yaguze umuturirwa uhenze. Bagenzi bacu bagiye babigarukaho, ndetse hari n'abantu bagiye babivugaho, ariko noneho uyu munsi turagaruka kuri icyo kintu, aho umuryango wa FPR Inkotanyi waje uvuga yuko uje gusaranganya, gukiza akarengane, gutabara abahangayitse, ndetse no kurinda umutungo w'abanyarwanda bivugwa yuko washoboraga kuba uribwa cyangwa se wibwa n'abategetsi b'igihugu, cyangwa se n'agatsiko gatoya kabaga kayobora cyangwa se kakomeje kugenda kagaragara kuyobora igihugu cy'u Rwanda. FPR rero imaze gufata ubutegetsi yakoze ibishoboka byose, izana amahame, amagambo yumvisha abanyarwanda ko mu by'ukuri icyo ije gukora ari ukugira ngo abanyarwanda bishime, bishyire bizane mu gihugu cyabo cyo urwababyaye. Uyu munsi urubyiruko rurahangayitse, urubyiruko ruri mu bibazo bikomeye. Mu minsi yashize nanone hari umwe mu basore wagaragaye nanone ku mbuga nkoranyambaga
ndetse uwo muhungu nagerageje kumuha ubutumwa kuko nawe numvaga nkeneye kugira ngo tumubone mu biganiro nk'ibi ngibi by'urubyiruko, hanyuma ntabwo ubutumwa namuhaye ashobora kuba atarabubona kugeza iyi saha, sinzi impamvu, ariko hari hashize n'iminsi nk'ibiri itatu gutyo, kuko numvaga nshaka ko tuganira kuri iki kintu nk'umwe mu basore batangiye kumva ko hari impinduka ikenewe mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Uwo nta wundi ni umusore wanditse asaba yuko yava mu ishyaka rya FPR kandi yifuza kugira ngo abashe gutangiza ishyaka rya politike, hanyuma narangiza abashe gukora ishyaka rye bitewe n'ukuntu yibonaga muri iriya shyaka. Ni umusore rero witwa Musana, mwagiye mumwumva ku bitangazamakuru bikorera ku mbuga za interineti za YouTube. Hano hambere twabashije kumubona ni ku kinyamakuru cya Cyuma Hasani, uyu umaze iminsi aterwa imijugujugu nanone n'inzego zitandukanye, ndetse akaba mukuru ku kwezi ndibaza ku itariki 11 azitaba ubutabera kubera ikinyamakuru cye giha ijambo abanyarwanda hirya no hino mu gihugu bahangayitse cyangwa se bababaye. Uyu rero Musana nk'umwe mu basore bashatse kwitandukanya cyangwa se bifuje kwitandukanya na FPR kubera ubuzima bukakaye bw'urubyiruko rubayemo, twifuje kumuha ijambo ariko ntabwo ubutumwa bwacu arabubona. Ntekereza ko igihe nikigera tuzabasha kumubona kandi tukamuha ijambo, ariko by'umwihariko tugaruka kuri iki kibazo kirebana n'ubushomeri. Umuntu yavuga yuko atari ubushomeri bukomoka gusa yuko igihugu kidafite amikoro, kidafite ubushobozi, ahubwo bikomoka ku kibazo nyirizina gikomoka ku mikorere na gahunda ya FPR ubona ibikora ifite impamvu zayo. Aniseti rero iki kiganiro ndibaza ko ariho tuza kwibanda cyane, tukaba tugomba gusobanura no guhamagarira urubyiruko gukanura no kumenya ibihe barimo no kwirwanaho kugira ngo babashe kubaho kurusha ibibategereje mu minsi y'imbere, urumogi, kwiyahura ndetse no kwisanga abantu baba inzererezi bahunga igihugu cyabo. Ari no usanga kenshi leta y'u Rwanda ifata icyemezo cyo gushyira inzego z'umutekano ku mupaka igatangira kwica abaturage ibashinja gusa ngo bari bambutse mu buryo butemewe n'amategeko, ariko ari uburyo bwo gushaka kugira ngo abantu birwaneho bajye gushakishiriza hanze, na cyane ko imipaka y'igihugu cyacu ifunze. Aniseti rero tugiye kwibanda kuri iki kintu cy'urubyiruko, turaza kuvuga no ku banyarwanda muri rusange, ariko by'umwihariko turashaka kwibanda ku kibazo cy'urubyiruko. Sinzi niba hari ikindi wakongeraho noneho tugatangira kwinjira mu kiganiro nyirizina. Aniseti oya, wakomeza, ndumva warukoze introduction nziza. Ubwo umurongo uha ikiganiro n'undi bukurikize kuko niwe ukiyoboye nyine. Okay, murakoze cyane. Nkuko rero nari ntangiye mbivuga, ababikurikira muri kiriya gihugu cyacu Aniseti, hari iyi gahunda yatangijwe na leta ya FPR Inkotanyi, aho wasangaga ibikorwa nyirizina byinshi yitaga yuko igenda ibishyira cyangwa se ibishyira mu masosiyete akomeye yayo. Ariko nta nubwo ari icyo kibazo gusa cyonyine, hari n'ikindi kintu cyo kuba FPR yarakoze ibishoboka byose ikazana icyitwa amakoperative ngo yashoboraga kuba abanyarwanda bayibumbiramo noneho bakabasha kwiteza imbere. Ibi ngibi mu by'ukuri iyo ubyitegereje, aya makoperative yagiye abaho ndetse yagiye ashyirwa mu kintu umuntu yavuga bahimbye, ni ikintu bahimbye cyitwaga RCA cyangwa se cyitwa RCA, kibumbye amakoperative yose mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Iyo ufashe rero aya makoperative mu Rwanda usanga agera hafi mu bihumbi, arenga hafi mu bihumbi 10 yose yashoboye kwishyira hamwe kugira ngo abashe kwiteza imbere. Iki kintu rero cy'amakoperative ukuntu giteye ni ikintu umuntu yavuga ko kiri mu rubyiruko, by'umwihariko cyane cyane mu giturage, aho usanga FPR ishobora kujera icyitwa koperative iyo ari yo yose y'abanyarwanda bashobora kwibumbiramo, kuva mu majyepfo ukagera mu majyaruguru,
abayobozi b'izo koperative akenshi usanga ari abanyamuryango cyangwa se abantu bafite inshingano mu ishyaka rya FPR aho babarizwa. Ibyo bintu rero FPR igashobora kubijera, aho niho usanga rero umuturage baramubumbiye, noneho ugasanga hahandi muri ya makoperative niho hari ibintu birebana n'ubuhinzi, ubworozi, ubucuruzi buciriritse, ari naho hantu usanga kenshi FPR igenda igashaka kuvoma ikanategeka ya makoperative kugira ngo abaturage bayarimo babashe gukora ibigendanye n'uko FPR yifuza. Urugero, niba hari koperative ishobora kuba icuruza bahinga umuceri, cyangwa se koperative ishinzwe gucuruza umusenyi, ndavuga umusenyi wubaka, niba ari koperative ishinzwe korora amafi, umuntu uwo ari we wese ubarizwa muri izo koperative, umuyobozi wayo agomba kuba ari umwe ushobora kuba yaravuye mu gisirikare cyangwa se ari umunyamuryango wa FPR. Abo bantu rero ibikorere yabo usanga kenshi igenda ikagira inyungu zikomoka muri iyo koperative, zikagenda zikabasha kujerwa na FPR, na cyane kugira ngo koperative ibashe kubaho igomba kwiyandikisha muri iki kintu twababwiye cyitwa RCA. Aniseti Karege rero tukiri hasi cyane, kuko ubu turacyatangiye hasi, kuko iki kiganiro turashaka ko kibanda cyane kugira ngo abanyarwanda basobanukire ukuntu bagomba kwivana muri ibi bintu, nubwo bitoroshye, kuko usanga ari ikintu FPR yabashije gutanaga, irafunga buri nguni kugira ngo umunyarwanda abashe gusohoka muri ubwo buzima, ugasanga ni ibintu bitoroshye. Aho usanga koperative, izo koperative zose arizo zigenda zikabasha kuba ari nkaho ariyo soko itangiriramwo ubuzima bwo kubasha kubloka cyangwa gufunga inzira umuturage ashobora kwibeshaho. Aniseti turi kuri iki kintu cyitwa amakoperative, ndagira ngo mu buryo bw'ubushakashatsi cyangwa se mu buryo tugiye kugarukaho ugira ikintu uvugaho gatoya, nanjye ndongera nkigarukaho kuko ndaza kuzamuka tuze kugera ku kintu cyitwa Crypto Ventures, aricyo kiri ku mutwe w'ibyo bintu uhereye hasi, aho usanga abantu bavomamo imeze nk'umuntu bacometsemo itiyo inyunyuza amaraso, ikagenda inyunyuza mu baturage hose, noneho yati ikazahuriza ahantu hamwe, noneho hakazaba ikintu kimeze nka ruhurura cyangwa se umugezi utemba cyane uhurije muri ba bantu batandukanye, noneho byose bikagenda bimena mu cyitwa Crypto Ventures. Ari naho biza kurangira kubona umwana w'umusore urangije amashuri ejo bundi ashobora kwandikwa mu binyamakuru bikomeye ko yaguze inzu y'akataraboneka muri Amerika. Aniseti turi kuri icyo kintu cya koperative urakivugaho iki? Benoit, reka wenda banze ngaruke ku kintu cy'ubushomeri gatoya, mbone kugera kuri icyo cya koperative. Yego. Mu minsi ishize nahuye n'umudamu inahangaha, yari umukobwa uvuye mu Rwanda vuba, aje kwimariya n'umugabo utuye inahangaha w'inshuti yanjye. Noneho tumenye ko yaje nyine tujya kumuramutsa, mu kuganira twibwirana nza kumubaza ntese ni mu Rwanda wakoraga iki. Agiye kunsubiza arambwira ati mu Rwanda nta kazi kakihaba, ati mu minsi ishize hajyaga haboneka ako kwigisha, ati none nako kararangiye. Ubwo yaje yaramaze imyaka 2 arangije kaminuza, nta kazi afite. Igisubizo yamaye ko mu Rwanda nta kazi kihaba cyane kwibaza cyane. Nari mbizi yuko ari ubushomeri bukomeye, ariko kumbwira nk'uko numvise yuko mu rubyiruko mu bana b'u Rwanda abari muri za kaminuza barimo kwiga bafite nk'ikintu cyo kwiheba, bazi neza yuko biga bakarangiza amasomo ariko ko nta kazi bazigera babona. Ni ikibazo rero kitoroshye, ikibazo cyo kugira ngo umuntu yige nta kazi yizeye kuzabona.
akavuga ati wenda na gakeya kahari kazaharirwa ba nyiragatuza kuko nyine n'ubundi ngo y'amazi abaye makeya arirwa imfizi. Bigaragara rero yuko muri rusange mu Rwanda nta politiki y'akazi yo gutanga akazi yo gushakira bene igihugu akazi ihari, bigatuma umuntu arangiza amashuri akajya kwirwariza. Barababwira ngo bashake ngo uburyo ngo bihangira imirimo, ngira ngo niko niyo disikuru ihari ubu ngubu. Ariko nk'uko wari urimo bivuga rero, no guhanga umurimo niyo waba ufite igishoro ntago byemera, bisaba yuko uba uri munsi y'umuntu wo muri FPR ugusunika, ukwereka ibyo ukora, ugucengeza nk'amatwara, kiramo za politiki zabo za munyangire n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Hakabaho n'ikintu naho wagaseseye wenda uvuga uti nkore kariya, ugasanga haradadiye nk'uko wabivugaga, hari abantu bahagize habo hose. Wumvise uwo musore wavugaga maze iminsi atanga ibiganiro avuga ko yavuye muri FPR, hari ikintu yavuze cy'uko ugenda ugasanga nk'umuntu umwe afite amamoto 300 ku iseta wenda ya Kigali, ubwo we uje utanazwi nta nubwo wabona aho yiparika mbere yuko ubona n'abagenzi. Urumva nicyo kibazo rero. Ikibazo rero gihari, uretse yuko wenda hari n'ubukungu bwacu bwifashe nabi, uretse yuko n'igihugu cyacu gisanzwe kennye, hari ikibazo ubona ikintu cyamemiza, ikintu cyo kwikubira kiri mu bushake, kiri muri politiki ya FPR Inkotanyi. Waruvuze amakoperative, urabivuze neza uti turi bugere no kuri za Crystal Venture. Ni ibintu bashaka gukubira hamwe byose, amakoperative mujye hamwe. Niba uguza akamoto nk'ako ngako bakwereka koperative ujyamo, ubwo bakagukontorora, bakazajya bakubwira amafaranga utanga ya koperative wenda nta nayo wakoreye, na wa wundi wabashije kuhagera kubona iseta, kubona igishoro cyo kugura moto, ntabwo akora ngo yunguke kubera yuko bamwereka ibyo agomba gukora, bamuca amafaranga y'ikirenga, ibintu nk'ibyo. Ibyo bintu byo kuniga ubukungu. Hakaba rero n'ikintu cyo kugenzura ubukungu bw'igihugu mu masekiteri yose ashoboka, wenda turi buze kugenda tubigeraho. Ariko nk'izo koperative uragenda ugasanga zirafata hehe, hari abahinzi byinshi, ariko reba buriya nk'abantu bahingaga ibirayi muri Gisenyi na Ruhengeri, byari batuzi, wahingaga umurimo w'ibirayi byera vuba cyane, nk'amezi nk'abiri ngira ngo biba byeze, ukigurishiriza ukongera ugahinga, cyane cyane ko muri kariya karere hera cyane. None ubu baraje ngo babishyiramo amakoperative abayoborwa n'abafandi, hanyuma akaba aribo bagenda ibiciro, bagena igiciro gihanitse cyane, kandi umuhinzi akabona utuntu dukeya. Rimwe na rimwe niba natuma agurisha ibirayi bye uko abyifuza. Ibyo rero ni ibintu byo gushaka gukontorora ibintu byose, byo gushaka kwikubira akabonetse kose, hanyuma bagashyiraho n'amategeko. Rimwe na rimwe ubona harimo no guhema abaturage, uko ikiba kigamije wenda anifite, kubera ko turimo tugenda duhanahana ibitekerezo kandi turimo tubwira abanyarwanda ukiri kuri ayo makoperative, cyane cyane uhereye nko kuri icyo ngicyo cy'ibirayi. Abadukurikiye ndagira ngo mbabwire yuko ayo makoperative yose mwumva, cyane cyane y'ubuhinzi bw'ibirayi n'ibindi bimeze nkabyo biri muri kariya gace ka za Ruhengeri, aya makoperative yose uko yakabaye aragenda akamirwa n'ikintu cyitwa Horizon Sopirwa. Iyi Horizon Sopirwa ni ikigo cya gisirikare gikuriwe n'abasirikare. Noneho ibirayi byose bivuka hariya, imbuto yabyo itangwa n'iyi Horizon ya gisirikare. Noneho urebe ukuntu ibintu bikomeye anifeti kandi biteye ubwoba, nza no gukorera ugakomereza kuri iyo ngingo kuko niho warubaye nk'uyikomozaho, nuko usanga iyo mbuto ihenze, bigaruka inyuma wa muturage ibirayi bye yamaze kubyeza, imbuto ye ndaje nshakishe ninjire mu bushakashatsi neza, usangaho uyu munsi ibirayi tuvuga urugero, umuturage wa Ruhengeri abasha kubyeza, yamara kubyeza akabigurisha ku giciro ategetswe na za koperative,
za koperative n'ubundi zihagarariwe na ba bandi twavuze tugitangira ikiganiro, bikarangira iyi mishinga ikomeye, ndavuga Horizon, turaza no kuvuga Horizon Construction ishinzwe kubaka n'ibindi bimeze nkabyo, igaterura bino birayi. Ubu ngubu birumvikana mu bihugu duturanye hagiye havuka amakimbirane, ntabwo bakorana neza, ariko ibi birayi byose bikurizwa indege bikajya gucuruzwa mu bihugu duturanye nka za Centrafrica, cyangwa se ibindi bikajya kugurishwa muri Sudani y'Amajyepfo. Aniseti umuturage agahangayika akagura ikiro gihenze cy'imbuto yo kujya guhinga, ariko yasarura agahenwa nta bundi buryo, ndetse akanategeka uko agomba kugurisha ibyo birayi bye. Ibyo birayi byo bikurira indege bikajya kugurishwa muri Sudani y'Amajyepfo. Aniseti ni nk'ibyo ngibyo rwose, ahubwo urakoze kunyunganira kuko ntabwo nabisobanuraga neza nk'uko ubikoze, ariko ni ibyo. Wenda ubwo ni urugero twari dutanze rw'ibirayi rwo mu majyaruguru y'uburengerazuba, ariko hari n'ibindi byinshi ugenda ugasanga nko muri za Cyangugu hari abaturage bari bitungiwe no kuroba injanga. Ubu ntibigikunda kuko nabyo binyura mu bintu by'amakoperative nk'ayo ngayo, kandi ugasanga harimo agahimano kameze nk'ibyo ngibyo wasobanuraga. Ni ikibazo rero ubona gikomeye, kuko ni ubushake bugaragara, ni politiki yari yo kwigwizaho imitungo, kwigwiza ku bantu bake cyane no gukenesha abaturage muri rusange, kandi nyamara aribo ba nyiri ibikorwa. Nibo bajya guhinga, nibo bajya kuroba nk'abo baroba injanga, nibo bakora n'ibindi byose, ari ubworozi bw'inzuki ari iki, ugasanga biraprofitira abantu bamwe gusa. Nuko ni abantu bari aho ngaho bashaka gukora kugira ngo nako kurekuruta ibintu byose by'igihugu, bagakandamiza abaturage babakoresha iyo mirimo, bababwira ko biteza imbere, kandi nyamara bateza imbere abantu bamwe. Ni nabyo twavuze ko ari umuryango umwe niyo genda bishyira, hanyuma ugasanga nyine umuturage ararushaho gukena. Na wa mwana wirangirije amashuri wenda washoboraga kujya gufasha se gutunganya ibyo birayi cyangwa iki, ntabona aho amenera kuko nyine hari abandi babyinjiyemo. Ibi rero nibyo biganisha, wenda ubwo reka nze ngusubize ijambo, biganisha ngo ku mvugo umunyapolitiki wa kera wo bwa Habyarimana wari warayobotse FPR, muramuzi ntabwo nshaka kumuvuga ariko arazwi cyane. Ngo yarababwiye ati mva ati kera natwe twararyaga, ati ariko wenda twarishaga ikanya hakagira udutakara, ati mwebwe murisha igitiyo. Nuko niko bimeze ubu ngubu, barisha igitiyo kugira ngo hatagira n'utuvungukira dutakarira kwa wa muturage. Turakoze Benoit. Akoze cyane Aniseti. Reka noneho dukomeze tuvuga ubu bugizi bwa nabi cyangwa se ubuhemu bugamije gutsemba, kwica ejo hazaza h'Abanyarwanda bukorwa na leta ya FPR. Ibi turabivuga tutagamije guharabika, ibi turabivuga tugira ngo bibe nk'impuruza, twereke leta y'u Rwanda ko ibintu irimo ikora ari ibintu by'ubugizi bwa nabi cyane. Dushingiye kuri ibi bintu rero by'amakoperative, aho twagiye dusanga mu by'ukuri leta ya FPR ibikorana ubushake, kandi ikaba ifite umugambi wo kugira ngo abo banyarwanda bakomeze bagende bisanga mu bukene. Iyo ugarutse rero urubyiruko rurangije kaminuza, ntabwo byoroshye Aniseti kubona umwana urangije kaminuza kugira ngo abashe kwihangira umurimo muri kiriya gihugu. Nahoze nganira n'umwe mu bantu b'abanyeshuri, arambwira ati tuvuge urugero, uramutse ushatse kwihangira umurimo, tuvuge ukavuga uti yewe ngiye gushyiraho akantu gatoya gashobora kuba kabasha gukora ibintu byo kudekarara, tuvuge imisoro. Noneho iyo agence nimara kuyishyira hariya, wenda nzagenda nindangiza njye mbasha gufasha abantu bazanye ibicuruzwa byabo, mbashe kubyirukankamo, wenda mbashe kunguka cyangwa se mbashe kuganya ubushobozi bukeya bukomotse muri ubwo buryo bw'umuntu ashobora kuba yabashe gushyiraho ako kantu ke ka agence ko kudekarara ibintu by'ibicuruzwa. Mu by'ukuri kugira ngo ubashe kwinjira mu bintu nk'ibyo Aniseti, yuganiriye
n'abo bantu bakubwira ukuntu icyo kintu gishoboka, barakubwira ngo ugomba kujya kwiyandikisha muri rura kugira ngo uguhe icyo cyemezo, nibura ugomba gusiga uhishyuye amafaranga nibura miliyoni zigera kuri 6 kugira ngo ubashe kwemerwa. Noneho nyuma yo kwemerwa usabwa nanone kugira ngo ubashe kubona inzu yo gukoreramo, ubashe gushaka za laptop zo gukoresha na kabiro wenda gatoya, nibura bishobora kugusaba nanone nk'izindi nka miliyoni 6, tuvuge wenda nka miliyoni 12. Aniseti ku mwana w'umunyarwanda utarigeze akorera amafaranga arangije kaminuza, nibura ayo mafaranga kandi nabwo ntabwo afite icyizere ko nahomba azasubizwa nibura za miliyoni 6 mu ncamakeya. Uyu mwana w'umunyarwanda azaba hate kugira ngo abashe kwihangira umurimo. Ikizakurikira nuko uyu mwana amashuri ye yize minerivare umubyeyi we yamutangiye, bizasubira inyuma, ahubwo wa mubyeyi we asubira inyuma nanone kujya kumugemurira muri gereza, bitewe n'ubuzima busharira bukomeye systeme ya FPR yubatse muri systeme zabo z'imiyoborere. Nahoze ndeba za article kare z'ibinyamakuru zigenda zandika kubirebana n'ubuzima bukakaye abantu babayemo. Aniseti biratangaje kubona ofisiye wa polisi aregwa kurya ruswa kubera gusa gutanga impushya. Ibi bintu wenda ushobora kuba utabibonye, ariko urimagina kubona inzego za leta zifata umupolisi zikamuzirika ngo ari kumwe n'abantu bakomeye mu gihugu barashaka impushya, barimo baratanga impushya mu buryo butemewe n'amategeko, abo bantu bagafungwa. Kubera iki? FPR yafunze inzira zose aho umunyarwanda ashobora kwisanga adashobora kugera ku kintu uko byagenda uko ariko kose. Uyu muturage nubwo ashaka kubona perimi arayikoresha hehe? Arayikoresha hagana hehe? Ku ibigo byose leta yagerageje kubifunga ikabyizanira. Aha turavuga wenda ku rugero rw'amamodoka atwara abantu mu mujyi wa Kigali. Reka tuvuge gusa ku mamodoka atwara abantu mu mujyi wa Kigali. Hari na sosiyete yitwa KBC cyangwa se Kigali Bus Service. Iyi sosiyete ntushobora kumenya ngo ni yandi, ntushobora kumenya ngo yashyizweho n'abandi, ntushobora kwibaza impamvu ikomeje gukingirwa ikibaba hejuru y'ubuzima abanyarwanda mu mujyi wa Kigali babayemo. Tuvuge urugero rwo kuva i Kigali, ndavuga muri centre mu mujyi hari aho bitaga reka tuvuge wenda hariya kwa Rubangura, ushaka kujya i Remera cyangwa kujya Kacyiru cyangwa se ushaka kujya Kabeza. Hari igihe umuturage ashobora guhagarara amasaha 3 ategereje bisi yayibuze. Nyamara hari umuturage uvuga uti jewe ishobora gufata credit ku kazu kanjye nkagura mini bisi nayitwara hariya kandi gakora akazi ikanunga, kanishyura umusoro wa leta ndetse kanishyura wa mushoferi uri mushaka perimi. Bigaragara yuko uyu munsi ashobora kwibona bitoroshye bitewe na system ukuntu iteye, ariko kugira ngo ubashe gutwara ya bisi mu mujyi wa Kigali Aniseti ntabwo byoroshye. Ubuzima burashaririye, abanyarwanda barahangayitse kuko izi sosiyete zose ugiye kureba ukuntu zikora mu mujyi wa Kigali ni systeme igamije kugira ngo abantu babashe kwigwizaho imitungo, kandi abo bantu bose bakagenda bakajya kumena muri FPR. Ni bande barimo bungukira muri ibi bintu? Nta bandi, ni abantu bakomeye muri FPR. Iyo tuvuga ibi ngibi turagira ngo FPR ihinduke, atari ibyo ngibyo abanyarwanda barashira. Niba dushobora kubona ibyegeranyo by'uko abanyarwanda nibura bagera kuri 30% ari abasazi mu gihugu cy'u Rwanda, ubwo bushakashatsi bwakozwe n'iki kibitera? N'ubuzima buhangayikishije abenegihugu b'u Rwanda. Nyiri kuri iki kintu rero Aniseti, iyo uzamutse cyane ukajya kureba systeme zikuru zikomeye ziri muri cya gihugu zikunze gukora n'ukuntu ibintu bigenda, aya masosiyete cyangwa se izi agence zigenda zifungurwa muri kiriya gihugu cy'u Rwanda,
usanga ari tekinike ziba zatekinikiwe muri FPR hejuru, aho usanga ibikorwa byose byaragiye bibumbirwa ahantu. Urugero, ushobora kumva ngo urugaga rw'abahesha b'inkiko, umuntu uyoboye ikintu nk'iki ngiki, kugira ngo ubashe kwinjira mu rugaga nkuru, uru rugaga nirwo rujya gutekinikirwamo za manza wumva abantu wumva ngo barafungwa by'agateganyo, baragira gute, kugira ngo winjire mu rugaga rw'abavoka mu Rwanda. Ni ibintu bigoye, ni ibintu bikorwa. Urugaga rushyirwaho nande, kugira ngo urwinjiremo bigenda bite, kugira ngo ubashe kubona ukunganira bigenda bite, nta bushobozi ufite, cyangwa se tuvuge niba unanabufite. Uru rugaga urwabo nibwo rugira ahantu rukavuga ngo ikibazo cya aniseti mu rukiko, ninde mwavoka ushobora kwisukira uru rubanza kubera iki kibazo cyitwa urugaga. Urugaga rw'abikorera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ngibyo ibintu systeme FPR yubatse ku buryo abanyarwanda tuzasanga ahubwo 100% badafite aho babarizwa muri ibi bintu byitwa ingaga cyangwa se amakoperative cyangwa n'ibindi tugenda tugarukamo, bazitwa abasazi. Kuko biragoye, uravana ifaranga he, ryaca he kugira ngo ribashe kukugeraho. Umwana wa mwene ngofero, iri faranga ararigira wate anise. Reka nkore kukomeze noneho dukomeze twinjira muri ibi bibazo abanyarwanda bikoreye by'umwihariko abana barimo bitwa ko urubyiruko u Rwanda rw'ejo hazaza, abayobozi b'igihugu ejo hazaza ni bantu ki. Ijambo ni ry'abanise. Wari urimo utanga urugero kuri iriya sosiyete y'amabisi muri Kigali. Mpita nibuka ko kera hahozeho sosiyete de transport public bitwaga Onatracom. Onatracom ukuntu bayisheshe, ukuntu bayihombeje, bigaragaza yuko byari ubwo bushake bwo kugira ngo binjire muri iyo secteur y'abari bo bayikonsora. Ubu ngubu Onatracom ngira ngo ntikibaho. Barabanje bayigenza gahoro, bigeze aho ivaho burundu. Hajyaho iyo sosiyete byitwa ko ari privé, ariko bigaragara yuko nyine ari abantu b'ibikomerezwa bya FPR, niba atari n'iya FPR nyirizina. Hanyuma hakaba abantu bashoboraga kugera gutya wenda babona amafaranga, akaba yakwigurira nk'uko babivugaga kamini bisi, akajya kuvuga ati ngiye kuzajya nkora Kigali Butare, yewe ko nakwitungira umuryango. Ibyo ngibyo bisa n'ibitagishoboka. Nayo masosiyete ya KBC muri Kigali, hari za Virunga njya numva, kugira ngo umuntu umwe yigurira kamini bisi gakore biragoye cyane muri iki gihe, kubera yuko ari ibintu nyine bashaka kugiramo monopole bonyine. Hakaba n'ikintu rero noneho kitari na monopole gusa, igwari monopole n'ubundi ubuheza abantu, ariko hakaba ari n'ubushake bwo kurondana no guheza abandi. Kuko nanone nujya kureba n'abantu bo muri FPR, ariko usanga ari n'imiryango imwe. Turi buvuga ku muryango w'umukuru w'igihugu ubu ngubu, ariko n'ubundi n'abayishamikiyeho n'abantu bamwe usanga ari bafite bya bindi, wenda wakafata ibikomeye cyane akabwira ati we genda turiya dufate nta kibazo, ariko nabyo akabikontrola. Kuko ubu ngubu hari ikintu gisa n'ikimeze nko kuvuga ngo hari agatsiko k'abantu bake cyane gakontorora imitungo yose, kagena n'umutungo kanaka ashobora kugira ntarenze, yabona bagiye kuwurenza akagira nk'ibibazo cyane nka biriya Julia wahoze ari Premier Ministre. Wewe babonye agiye kugira amafaranga batamuteganyirije, ubwo aba yabyishe, aba yangije systeme bashyizeho. Nicyo kibazo. Ibyo rero navugaga byo guheza, reka wenda atari mw'ibyo by'ubucuruzi, ariko reba mu rwego rw'imirimo, kuko basanisha ibintu byose na politiki no kwironda n'ikene wabo kana ka mama. Reba nk'abantu bagaragaza ko bafite ibitekerezo bitari byabo. Uyu mugabo ufunze Karasira, igihe yagaragaje yuko afite ibitekerezo bitari bya FPR, bahise bamwirukana gusa. Nta muntu wo muri FPR ugaragara avuga ati ni rector wa university afite uburenganzira kubera amakosa twebwe ntitubyinjiramo, kandi amabwiriza aba yavuye haba hazo. Reba aba banyapolitiki bari Kigali, umuntu witwa Ingabire Victoire ari mu Buholandi yarakoraga, yari afite expertise,
na experience abantu bashobora kumukenera. Hari amanteropurize menshi yagiriye akamaro akabakorera, ariko kubera yuko ari wa wundi basa n'abashyize iruhande rwa sosiyete, niyo byagenda gute nako gukora mu muhanda, gukubura mu muhanda ntabwo yakabona. Niwakwibeshya akakamuha nawe bajyana. Reba Maître Ntaganda ni umunyamategeko yize n'ubukungu, kera yakoraga muri Rwanda Revenue, ageze aho ajya muri baro, yari umwavoka, aho ashingiye ishyaka avuye muri gereza. Ubu ngubu naho baro ikorera nta nubwo ashobora kurebesha aya maso, bamumerera nabi, kandi afite diplome, afite na experience kuko yabikoze. Naho ngaho Revenue ikorera nta nubwo ashobora kwibeshya ngo hanyure n'amaguru, ntamumerera nabi. N'ahandi hose nta n'umuntu ucuruza amazi kuri butike bamubwira ati usigare aho ngaha, byaba ikibazo. Kandi n'abantu bashobora gukora bakagira igihugu akamaro kuko bafite experience, bafite amashuri, bafite n'ubwenge. Ibyo bintu rero byo guhuza politiki n'ubukungu no kubona akazi nabyo ni imbogamizi zitoroshye. Nagira ngo wenda mbere yuko ngusubiza ijambo ndibutse ko ibi bintu byo kwikubira twabibonye FPR ikintu byagaragariye amaso ya buri wese, byahereye mu mata. Muribuka baje haje ikintu cy'amafamu n'icyo bishoyemo cyane, batangira gucuruza amata, banabigonganiramo ba nyiri igihugu. Mwagiye mubyumva, bajya gucuruza amata kubera ko isoko byari rikeya, wenda hari abantu bashaka kuryikubira, amata ya bamwe bakayamena. Ndetse hari n'uwo numvise w'umusirikare wari ukomeye waba warishwe kubera yuko yijujutiye ko amata ye bayamennye, agiye gukonkuransa abafandi bo hejuru. Ayo mata muribuka bamena amata. Bukeye nanone kuri ibyo by'amata batangira kuvuga ngo inka zirwaye uburenge, igihe Minisitiri Kabayija niwe wari uri icyo gihe Fremu Kabayija, badukana ikintu ngo cy'indwara y'uburenge mu nka, bakajya bamena amata ku mugaragaro, ari ukugira ngo abantu bake cyane babashe gucuruza amata yabo. Ayo mata niyo yaje kuvamo Inyange. Murabizi Inyange ubu ngubu wenda turaje tubigereho, ni kimwe mu bintu bigize ya Crystal Ranch aho zuvuga. Ni ibintu nk'ibyo byo kwinjira mu masekiteri yose, ubwo iyo ni monopole mu mata, ubwo babibumbiye hamwe. Crystal Ranch ndizera wenda yuko za kwivugaho bihagije, bibumbye ibintu byinshi cyane, hakazamwe ibyo bintu noneho bashyira mu bigo bya gisirikare, wahoze uvuga Horizon. Hari n'ibyo numvise ngo byaba demobo, ikajya aho ngaho, bajya gutanga isoko rya leta, akaba ari abo ngabo baheraho. Hari amategeko y'undi yashinzwe agena uburyo isoko rya leta ritangwa, ko amanteropurize yose ashobora gupiganwa akaribona. Ariko se bigenda gute? Bayica nkana. Ahubwo iyo bakubwiye uwo ko ari kanaka ugomba kuribona, ari Horizon, ari Crystal Ranch, cyangwa se umucuruzi runaka bashaka kugenera ikintu kubera wenda serivisi yabaranze, ukabyibeshyaho, icyo gihe uba ufite nanone ibibazo byinshi. Buriya uriya mudamu wahoze ari Minisitiri w'Ubuhinzi afungiye ngo yatanze amasoko ku buryo bunyuranyije n'amategeko, ahubwo buriya yari yayakurikije, buriya yanyuranyije n'amabwiriza bamuhaye. Hari ibintu nigeze kumva Dr. Himbara atangamo ubuhamya, wa musore witabye Imana muri gereza, kuntu ngo yakubiswe na Perezida wa Repubulika ubwe kubera yuko ngo yari yaguze amarido, ahari n'amarido aho bitagombaga. Umva hari abacuruzi bavuga bati turiya ntuzagiye kugura kuko ntabwo ari uwacu. Ubwo rero yaribeshye ngo agurayo mu isoko, bimuviramo ibibazo byinshi cyane. Ibyo bintu rero noneho ubwo bikava aho ngaho bikagera muri sekiteri zose z'ubuzima, wenda ubwo turabigarukaho mu kanya, ugasanga bafite uburyo binjira muri sekiteri y'ubuzima, bagakonkuransa inzego za leta, bakinjira mu bintu by'uburezi. Ubwo nabyo turaje tubigarukaho mu kanya, ariko reka mbigushimije ijambo. Murakoze.
urakoze cyane muvandimwe Aniseti Karege. Ibi ngibi nta kindi kituma tuvuga ibintu ngibi ni ukugira ngo duhumure urubyiruko by'umwihariko n'abanyarwanda muri rusange kwitabira politike y'impinduka, gushaka ko abantu bitabira politike kurusha gusoma cyangwa se kubabara. Niba turimo tuvuga ibi ngibi ntabwo tubivuga kugira ngo dushimishe abatwumva cyangwa se tubwire abanyarwanda ngo ibi nakaga ni bike. Oya, ni muhaguruke mwitabire politike yifuza guhindura imikorere imwe n'imwe mu gihugu. Atari ibyo ngibyo abana banyu cyangwa rubyiruko murashira kandi mumazwe n'iki no kuba ahanini ibintu murabibona ariko ntimushaka kugira ngo mushake kwinjira muri iyo mpinduka. Ni mwegere rero bagenzi banyu, mwegere urubyiruko, mutwegere mwegere n'abandi kugira ngo twifuze impinduka, twambura abantu uburenganzira bwo kubica no kutwica. Aniseti, turi kuri iki kintu kijyanye n'uburyo amasoko muri kiriya gihugu abasha gutangwa, ndaguha wenda urugero rufatika. Reka njye kuri rura. Iyi rura mu by'ukuri ni ikigega cyangwa se urwego ngenzuramikorere mu gihugu. Ni ukuvuga kugira ngo uru rwego rwitwe urwego ngenzuramikorere ni kugenzura imikorere y'ibintu bimwe na bimwe amasosiyete y'abantu bashinze ashobora kuba yarabayeho na mbere y'uko FPR itera kiriya gihugu, ndetse n'andi masosiyete ashobora kuvuka n'andi yavutse. Iki kintu cyitwa rura gishobora kuyakontorora, kigafata ibyemezo gishingiye ku bintu ubwabyo bituruka ahantu wenda tuza kugenda dusubiramo. Uru rwego wenda mpereye ku mwaka w'2014 rwayobowe n'umusirikare witwaga Lieutenant Colonel Nyirishema Patrick. Mu by'ukuri iyo witegereje ukuntu ikintu nk'iki ngiki gishinzwe kwemera, kudekarara, guha uburenganzira amasosiyete gukorera mu gihugu, kigashyirwamo umusirikare, kandi tuzi neza yuko ishyaka rya FPR Inkotanyi kuritandukanya n'igisirikare ni nko gutandukanya umwana n'umubyeyi cyangwa se uhinja na nyina, reka mbyite gutyo, ngo wumve yuko mu by'ukuri ibi bintu bishobora kubaho. Umubyeyi ntiyasinzira, uruhinja narwo ntirwasinzira, kuko uko byagenda uko ariko kose rukeneye mama we nawe akeneye uruhinja rwe kugira ngo rubashe gukura. Iki kintu rero cyo gufata umusirikare ukamuzana mu kintu nk'iki cyitwa rura, ni ukugira ngo niba wowe Aniseti ufite gahunda yo gushaka wenda kuzamura urubyiruko cyangwa se ufite gahunda yo kwiteza imbere ku giti cyawe, FPR itabifitemo ubushake, sosiyete yawe ninanemererwa bazayikanda ku buryo wowe ku giti cyawe uzasubira inyuma ukagenda. Cyangwa se nibakwemerera kubera ko uvuye hanze kandi ufite ubushobozi, bazakwemera ariko nibarangiza bakubwire ngo natwe turashyiramo 20% yacu cyangwa 50% yacu. Nutabyemera sosiyete yawe ntabwo izemerwa. Ugiye kureba rero ukuntu ibintu nk'ibi ngibi tuvuge n'urugero rufatika turimo tugerageza kubwira abanyarwanda kandi bagerageze kubyumva, nuko uyu tuvuga urugero mu mwaka w'2020 mu kwezi kwa 12 uyu nguyu Lieutenant Colonel Nyirishema Patrick yahinduriwe imirimo. Amaze guhindurirwa imirimo mu minsi mikeya bamugorera kumuha Kagame yafashe mu basirikare ngira ngo 6 nawe amushyiramo amuha ipete rya colonel. Yarari mu mirimo isanzwe ya gisivili yo kwakira ibikorwa runaka, suko yarashe, suko yayoboye abasirikare ku rugamba, suko byagenze biti, ahubwo yashimishije umukoresha we. Amaze kumukoresha mu nyungu yumva akwiye, aramugorera mu colonel. Ariko amusimbuza nde? Amusimbuza visi meya w'umujyi wa Kigali wari ushinzwe ibintu by'ubwubatsi. Iyo ukurikiye ikibazo cy'ubwubatsi mu gihugu cy'u Rwanda, abasenyerwa, abakubitirwa hasi amazu, imanza z'umujyi wa Kigali zibamo, igatsindwa, kandi utsinze ntahabwe ubwo burenganzira bwe. Uyu mugabo Nyirishema, ndavuga Patrick, yasimuwe n'umuntu witwa Ernest Nsabimana. Uyu ni docteur
nyuma yo kugaragara ibibazo bikomeye mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko umujyi wa Kigali, aho usanga abaturage ba Kangondo, umuryango wo kwa Rwigara, kwa Mirimo n'ahandi henshi hari ibibazo birebana n'imyubakire mu mujyi wa Kigali. Ariko perezida w'u Rwanda aramunoma aravuga ati jya hariya nawe ukore. Ni gute umunyarwanda aziteza imbere? Ni gute umunyarwanda azabasha kugera ku byo yifuza mu gihe hari amacumu ku ruhande ashinzwe kubatera cyangwa kubababaza mu mbavu akomoka mu ishyaka rya FPR, ariko abanyarwanda kugeza umwanya bakaba batayibona? Iyo tuvuga ibi ngibi ntabwo tubivuga kuko duhimba, turavuga ibintu bihari. Niba perezida wa Repubulika y'u Rwanda yicara akamenya umukobwa waraye muri stade yambaye imyenda y'abageni, akamenya ko iriya myenda perezida w'u Rwanda we ku giti akamenya ko iriya myenda itari iteye ipasi, ni gute ashobora kuyoborerwa abaturage ba Kangondo ko bamaze imyaka baharanira kubona imitungo yabo ntibayibona akicecekera? Niba umuntu nk'uyu nguyu ushinzwe imyubakire n'imiturire mu mujyi wa Kigali avanwa hariya akajyanwa muri Rura, abanyarwanda nta kintu babona, nta kintu barimo basobanukirwa. Banyarwandakazi, mwebwe mwigisha abana banyu kugira ngo babashe kwiga banasobanukirwa, ni munabasobanure ko bagomba kujya muri politiki yo guhindura ibintu mu gihugu. Ntabwo tuvuga ibi ngibi kugira ngo tushimishe amatwi yanyu abyumve cyangwa mugire agahinda munababare, kuko 78 cyangwa 80% y'urubyiruko mu gihugu cy'u Rwanda kugira ngo rubashe gusohoka, rubashe kwiyubaka, rugere ku byangombwa aho umwana w'umunyarwanda azabasha kwibeshaho, ntabwo bizashoboka muri system yubatse gutya ya FPR Inkotanyi tugenda tugarukaho mu kanya. Niyo mpamvu uzasanga urubyiruko rwose ruri hariya imitekerereze yabo yose arashaka viza yo kujya kuba mu mahanga, arashakisha inzira zose zimufasha kugira ngo asohoke mu gihugu. Ariko si icyo gihugu aragicamo hehe? Kandi nanone izo nzira, kuko hari n'ubundi buryo FPR yatangiye kwinjira muri systeme cyo kubuza abanyarwanda gusohoka. Cyane tuzagenda tubigarukaho. Kubera iki? Gufata abanyarwanda bunyago, ariko hari inzira imwe yo gusohoka muri ibyo bibazo, ni inzira imwe ya politiki yo kwegera abayobozi batandukanye bashaka impinduka mu gihugu, mugahaguruka mugaharanira uburenganzira bwanyu mwebwe abanyarwanda. Kuko hejuru y'ibyo byose ndagira ngo mbabwire yuko system uburyo yubatse ni ugukenesha buri munyarwanda wari we wese, sauf uzaba afite se wabo, nyina wabo ukomeye muri ibi bintu biri muri kino gihugu, azakubwira ati bona akazi hariya. Atari ibyo, kandi abantu barabaza, atari ibyo, kuzira ibiyobyabwenge, urubyiruko rugiye kuzira ubukene, kwiyahura n'ibindi na gereza, nta kindi. Kandi noneho tugeze mu gihe cy'ubukene aho isi ishaka kurinda umutungo wayo, aho u Rwanda rutazabasha kubabarirwa ya myenda rwahawe, kandi narwo rugomba kwishyura ya myenda. Ndagira ngo rero mpamagarire abanyarwanda mwese mwe mudukurikira ko ibi bintu mwumva byitwa za Rura, za RSB n'ibindi bigenda bivuka bagenda bashyiramo, ni ibintu bishinzwe kubabuza uburenganzira n'amahwemo no kwinyagambura kugira ngo mubashe kwibeshaho mwebwe abanyarwanda. Nkaba mboneho guhamagarira abanyarwanda mwese mukurikira ikiganiro cyacu ko ibi ngibi tubahamagarira si ukwivumbura, ni uburenganzira bwo gushaka kumenya imisoro yanyu ijyahe, kwitabageraho. Nibitabageraho nimwiyambe, nimuhaguruke, mugende mufatanye n'amashyaka ya politike ari mwavuka. Urwo rubyiruko murutera inkunga, musaba uburenganzira bwo kugira ngo muhabwe uburenganzira mu gihugu cyanyu, kuko murabufite. Aniseti, reka nguhe ijambo gato aho ngaho, hanyuma noneho tuhite twinjira noneho muri ya masosiyete
turebe uburyo mu by'ukuri iki kintu cyitwa FPR ukuntu gikomeje kuzirika abanyarwanda kibica urupfu n'agahinyago, aho wari utangiye uvuga Inyange, turaza gukomeza twinjiye mu byitwa NPD, ibintu birebire. Anise reka mbanze nguhe ijambo mbere yuko dutangira no kwinjira muri ikintu cya Crypto Ventures. Noneho cyo ni cya gisamaki kinini kimwe kiba mu mazi cyasama kikamira gunguri, gifite uburenganzira bwo kubaho imyaka magana ngahe ntawe ugikoraho, kerekanyira ngo iyo kigize gutya amazi akakijugunya akakiruka, ariko nabwo biba ni ibintu bitabaho cyane. Anise reka nguhe ijambo hanyuma dukomeze kuri iki kintu kijyanye n'ubugizi bwa nabi mu by'ukuri bukorerwa abanyarwanda, kandi dukwiye kureba ukuntu dukwiye guhangana nabyo kugira ngo tubashe kubivamo. Ijambo ni ryo Anise. urakoze. Wari uri kuvuga uri biriya bigo bashyiraho bya rura n'ibindi, bikaba mu by'ukuri ari ibintu byo kuza gukontorora abanyarwanda no kubabuza uburenganzira ubw'inyagamburiro bwabo. Wenda ubwo sinzi niba nakomerezaho nkavuga n'ibindi bintu bijya gusa nabyo, bijya gusa nk'aho ari ibyigenga bya prive, ariko mu by'ukuri nabyo bigamije gukoreshwa mu kunyereza umutungo w'igihugu cyangwa se imfashanyo z'amahanga, bikanabangamira serivisi za leta. Wakomeza rwose Anise. Genda nashaka kuvuga cyane ubu ngubu, niyo mpamvu twavuze wenda Perezida Kagame n'umuryango we nuko bose babifitemo uruhare. Madamu we ari we Jeannette Kagame afite ikintu ayobora cyitwa Imbuto Foundation. Imbuto ni ibintu byashinzwe muri 2001 ngo bigamije gufasha abantu cyane cyane babana n'agakoko ka sida. Iyo wumvise ibintu nk'ibyo wumva ari ibintu bizima byiza, ariko wakurikira ugasanga mu by'ukuri bagiye barusova imfashanyo mu rwego rw'ubuzima, ari ugufasha abo ngabo barwaye sida cyangwa se izindi ndwara n'igituntu n'iki, zagombye kunyura mu by'ukuri mu mishinga ya leta, ariko bikaza bikontororwa n'umudamu wa Perezida wa Repubulika. Ibyo bintu ngira ngo mwarabyumvise kenshi, ndetse n'abaminisitiri b'ubuzima bashatse kugira icyo bibaza, abenshi bahuye n'ibibazo. Aho ngaho ni hamwe n'ikintu cyitwa Imbuto Foundation gikora cyane mu bintu by'ubuzima, hanyuma ariko bigamije gukontorora imfashanyo, hanyuma no mu burezi ubu ngubu binjiyemo. Ndetse n'uyu munsi nahoze nsoma article kuri kiriya kinyamakuru cyabo Igihe, bavuga yuko ambasade y'Ubushinwa yahaye Imbuto Foundation miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda ngo agamije kurihira amashuri abana batishoboye. Niyo wumvise ibintu nk'ibi biravuga uti rwose ni byiza cyane, ariko ukibaza impamvu binyura muri iki kintu cya Imbuto Foundation. Dufite telefone ayo mafaranga Ubushinwa butanga azabarirwa n'ubundi mu mfashanyo zahawe u Rwanda. Kuki atanyura muri ministeri zibishinzwe? Kuko muri Minaroka harimo n'ubundi mu bintu byo gufasha abana batishoboye, muri ministeri y'uburezi byagombye kuba birimo, bya bindi bitaga fareje ubu ngubu byimuriwe muri ya ministeri nshya. Anisiti ntabwo ndimo nkumva, ushobora kuba hari akabazo ugize ka tekinike zakabazo. Shaka radiyo iteme, mwumve radiyo iteme. Ni radiyo yacu, ni radiyo yanyu. Radiyo iteme, ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda. Cherchez la radio Témé, écoutez la radio Témé. C'est notre radio, c'est votre radio. La radio Témé, c'est le centre, la source, le moteur, la solution de tout ce qui veut le bien-être des Rwandais.
ikene ikiraro cyiza gihuza abantu y'abakuye kure ndetse n'uwahoze abari mu mwijima wo kudasobanukirwa igisubizo ni kimwe umuhuza n'uwundi ntiragiye feme iby'abanyarwanda iraduhuza bikisanga sanga tugasobanukirwa yewe munyarwanda nawe nshuti y'u Rwanda tutibagiwe n'abanyamahanga bakunda u Rwanda tuhaguruke tubuze imbaraga duteze imbere igihugu cyatubyaye imbaraga z'amaboko tekereza byubaka ubwitange n'urukundo Radio Témé, le pouvoir de la parole. Akoze cyane ku buhanga bw'ibyuma ndibaza yuko ako kabazo mu kanya kaba gakemutse mugenzi wacu tugakomezanya muri studio. Twayimo rero turimo tuvuga uburyo mu by'ukuri iyi leta yacu ikomeje kugaragara mu buryo bw'ubusahuzi n'ubugizi bwa nabi ifite umugambi wo kubangamira abanyarwanda kugira ngo babashe kugera ku majyambere ashoboka. Aniseti ubwo nuza kwinjira muri studio umaze kubona akanya uramenyesha hanyuma nonze kuguha ijambo. Abanyarwandakazi nkuko dukomeje kubaganiriza kuri iki kiganiro cyebana n'uburyo leta y'u Rwanda ikomeje kugenda yibasira ibice byose bishoboka kuvamo amikoro kugira ngo abanyarwanda babashe gusaranganya bike bishoboka. Nahoze ntinda kuri iyi societe gatoya, ni societe ntoya ya gisirikare ya Horizon. Noneho rero iyi societe niyo muzumva ishinzwe gukora imihanda iriya mitoya mugenda mubona y'amabuye. Kiriya kiraka kugiha umuturage mu by'ukuri uko mbibona nuko mbizi ubashije kumuha gusa agahanda gatoya gashobora kuba tuvuga urugero gahuza Kimisagara na Nyamirambo urugero, ukabasha kugacishamwe amabuye ukagaha umuturage umwe ufashe iryo soko akabasha guha n'abandi bantu akazi. Uwo muturage bumuzamuye cyane ndetse atangira no kwisanga muri ba bantu bafite ubushobozi no kubasha kwigira mu gihugu. Ariko ayo masosiyete yose y'abanyarwanda bagiye bahimba bashyiraho, ndagira ngo mbamenyeshe yuko kugira ngo Horizon ibashe kubaha ikiraka cyo kubasha kubaka ni ruswa ikomeye, ni ruswa udashobora kubara. Kandi ninde uha ari amasoko Horizon? Ntabwo ari ibintu bikorerwa muri sekretariya, ni question gusa yo kumanuka iyi societe ya Horizon y'abasirikare nigomba guhabwa iriya soko. Nta wundi muturage ushobora kuribonaho. Abantu benshi muri kiriya gihugu bari bafite udusoko kera mbere two kubasha kuheraguza amakamyo, afite amakamyo nk'atatu n'atanu akaba ashobora kujya gupiganirwa isoko kugira ngo abashe gukora icyo kintu nababwiraga nibura cyo gukora umuhanda w'amabuye. Uyu munsi abantu bose basubije amakamyo baragurishije. Ntabwo ari ibintu byoroshye, ubuzima burahenze. Uyu munsi kwibona muri koperative gusa yonyine ishinzwe guterura umusenyi, ya makamyo aterura umusenyi, ni ruswa udashobora kubona kugira ngo ubashe kubona umwanya wo gufata kwinjira muri ya koperative ubashe kujya kugurisha umusenyi wenda wo kubaka amazu ahantu runaka. Ni ibintu bikomeye, ni ibintu biteye ubwoba. Abamamagarira rero mu by'ukuri abanyarwanda kujya muri politike niyo yonyine izabafungura. Mpamvu FPR izi neza yuko
politiki ari ishobora gufungura urubuga rw'uburenganzira bwo kubaho k'umunyarwanda. Irabizi, niyo mpamvu yashyizeho ibyo bintu by'ibigo by'iterabwoba. Ugasanga aya makoperative, izi ngaga n'ibindi byenda gusa nabyo, harimo abantu babo bashinzwe kugaragariza abaturage uvuga ngo uyu ntabwo yishimye. Ejo nahoze nganira n'umuntu arambwira ati, wigeze kubwira umuntu umwe muri FPR, aramubwira ati twaraje turafatanya tugera kuri ibi, ariko ndumva noneho ngiye kurakara mbigaragaze, nibiba ngombwa nanjye nzikebera nshaka agasozi nikebera. Umwe muri FPR aramubwira ati, yewe ati ibyo byo ndabizi ushobora kubitekereza, ariko nzi neza yuko ku gasozi uzakeba kazaguma mu mutima wawe. Tusibye gusa yuko utwo dusozi twinshi abanyarwanda batangiye kutwikebera baradufite mu mitima yabo. None ndimo ndabwira abanyarwanda bafite udusozi mu mitima yabo gutangira gusapotinga abanyepolitiki bashaka impinduka mu gihugu. Impinduka kugira ngo ibashe kugerwaho nuko hagomba gukorwa politike ishingiye ku burenganzira bw'umuntu agomba kwihitiramo, agomba kubaho. Niba wowe munyarwanda wumva ugomba kubaho n'abana bawe bagomba kubaho ari uko wakoze, uyu munsi ukabona nta bushobozi ufite bwo gukora kandi ufite amaboko n'ubushobozi, nuko igisigaye ari ugupfa. Ariko ikiza nuko wapfa nk'intwari ugaragaza yuko ushaka impinduka. Atari ibyo uriya muntu umeze nkawe arakwica urupfu n'agashinyaguro. Uzajya gushaka visa kugira ngo umwana wawe wenda aze mu Burayi cyangwa aze muri Amerika abashe kuzibeshaho, bizagugora, bizanaguhenda, ndetse nyuma hawe bazakwita ko n'umwanzi w'igihugu kuko abana bawe wabatwaye. Ariko ntuzumva FPR yicara ngo ihamagare Kagame mubaze ngo Cyomoro inzu yaguze muri Los Angeles ya miliyoni hafi 10 z'amadolari, ayo mafaranga yakuye he? Ko amaze nibura imyaka 4 cyangwa 5 arangije amashuri, ayo mafaranga yakuye he? Ko mpamya neza yuko FPR kuva yafata ubutegetsi ufasha umushahara Kagame wonyine ahayebwa buri kwezi, ari amafaranga yose yateranya ahembwa ntanakuremo n'ifaranga na rimwe, yagira kuri miliyoni 10 z'amadolari. Guterwa amafaranga nkayo ngayo ukajya kuyashyira mu bikorwa muri Amerika, ukajya kwishyura imisoro muri Amerika, mwebwe abanyarwanda mukicara aho ngaho ngo yarabirwaniye. Ntabwo ari warwanye wenyine, ariko mwarangiza mukumva ngo urubyiruko 60 ngo Kabarebe yabicaje ngo yabaganirije ubutwari bwa Kagame, ngo abanyarwanda bagomba kuba intwari mu gusahura umutungo w'igihugu, n'abafite ubushobozi bwo kugira icyo bakora ntibakigereho, bakicwa bagafungwa. Ibi ni ibintu bigayitse, ni ibintu mu by'ukuri abanyarwanda tudagomba kwemera. Tugomba guharanira ibishoboka byose kugira ngo bihagarare. Reka nakire mugenzi wanjye nibaza, yagiye ikiganiro cyacu gikomeje, yarimo atubwira ukuntu mu by'ukuri Imbuto Foundation nayo ari ikindi kigega gishinzwe kwiba abanyarwanda. Aniseti niba unyumva wakomereza warugeze. Ikibazo no kunaza aho naringeze kuko ntago nari namenye yuko navuye ku murongo, ariko icyo navugaga nuko Imbuto Foundation ari nanone inzira uya muryango wa perezida, umuntu ntiyatinya kubivuga, unyuramo kugira ngo nyereze ikintu nakwita kunyereza, mbese imfashanyo ziza zigenewe ibikorwa bya leta ariko bikajya muri ibyo bintu privé. Nari natanze urugero rwo muri secteur y'ubuzima, kubera ko umuryango ushingwa washaka gufasha abantu barwaye babana n'agakoko ka sida, baza no kwinjira mu zindi secteur z'ubuzima cyane, ariko bakiriye amafaranga menshi cyane kandi nta muntu n'umwe ushobora kugenzura imikoreshereze yayo. Hanyuma navugaga ko n'uyu munsi nabonye bahawe inkunga na ambasade y'Ubushinwa miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda agenewe gufasha abana b'abanyeshuri ngo batishoboye.
ayo mafaranga nayo nta muntu uzajya kureba imikoreshereze, kuko ntabwo wajya kugenzura mu rugo rwa perezida ngo se amafaranga mwakiriye mwayakoresheje gute. Kandi wenda iyo anyura muri za serivisi za leta zishinzwe gufasha abana batishoboye kuko zirahari, wenda abadepite bari kuzajya kuvuga bati mutwereke imikoreshereze y'imari, ariko amafaranga yose bakiriye kuva muri 2001 uwo muryango ushingwa muri byerekeranye n'ubuvuzi nta muntu ujya kubagenzura, n'aya ngaya mu by'uburezi nta muntu uzabagenzura. Kuvuga noneho ko bageze no mu cyitwa sinema, sinzi n'abaho ngaho mwari mwahumvise aho yawa aho ntabwo twigeze tumva kuri ko uretse mu buvuzi no mu burezi barimo bagenzura ahantu hose hashobora kuba ifaranga naho rishobora kuzaba. Ubu ngubu bakaba bageze muri sector ya sinema, kuko sinema mu Rwanda ubu ngubu iracyari ntoya cyane, ariko ubona ko batangiye kuzamuka gahoro gahoro, cyane cyane aho baboneye iyi nkunga ya YouTube baguhemba bakurikije views ubona. Uburyo ngubu hari abantu bakina amafilime cyangwa bakayakinisha bikaba bibatunze mu Rwanda. Nari ndimo kuvuga ko buriya nka Minisiteri y'Umuco yagombye kuba yarashyizeho nk'ikigega gishinzwe gufasha sector ya sinema kugira ngo izamuke, ariko kugira ngo ibyo bintu bibe muri Minisiteri y'Umuco kuko ni serivisi ya leta yagombye kuba ibishinzwe. Ubu ngubu Imbuto Foundation niyo yageze muri sinema nyarwanda, bafite seri yitwa Ejo Sikera, bageze kuri season ya 2. Bafite ikintu bita Zacu TV kidistribuwa amafilime, muzagende muzakire wenda mwaranakibonye, kuko baravuga bati ushobora kuba utabona ahantu ucuruza sinema yawe, uzayizane tugufashe kuyidistribuwa. Umusana hari ibyo batangira ngo urebera ubuntu, hari ibindi bita VIP ngo basaba abonoma y'amadolari 5 hari sinzi igihe runaka, ariko urumva bafitemo ikirenge. Igihe bizaba ngombwa wenda yuko hubakwa mu Rwanda ikigo cya sinema nkuko mubona za Bollywood cyangwa na Hollywood muri Nigeria, Imbuto Foundation izabifitemo umwanya ukomeye cyane uruhare. Ariko ntago Minisiteri y'Umuco ni nabitekereze kavuga ati tugiye gushyiraho ikigo gishinzwe guteza imbere sinema. Nari ndimo kuvuga ko umushinga w'itegeko ushyiraho icyo kigego ntushobora gutambuka, kuko aho ngaho hari Imbuto Foundation yahateye amatako kandi ntizaba. Donc hari ibintu byo kwikubira umutungo w'igihugu uturutse hanze bikanyura muri ibyo bintu, muri iyo mishinga yose, kuko urareba ugasanga bagiye gufasha sinema nyarwanda ntabwo ari bibundi, ni ibintu nwabwe, ariko ntabwo uzi uburyo bakora kugira ngo ikitwa amafaranga cyose bakijyana ahandi, bakabangamira serivisi za leta gutyo rero, ariko banikubira. Ubwo nari mvuze noneho ubwo hari perezida wa Repubulika wenda turi bunamugarukeho gatoya, afite ukuntu agenzura ibyo bintu bya Horizon bya Pista Vansha n'ibindi bishamikiyeho. Hari umudamu we winyuza muri Imbuto Foundation, wumvise yuko noneho ari no mu nama ngishwa nama ya kaminuza yubatswe i Butaro. Hari n'umuhungu wabo noneho uri mu nama y'ubutegetsi ya BRD. Aho hantu hose n'ahantu bagenda ni inzira mu by'ukuri banyunyuza amafaranga y'igihugu bashyira ku makonti yabo. Ntibigutangaza rero kuba umuntu ujya kuva guze inzu ya miliyoni 700 z'amadolari, naho ngaho byose biva turiya ni duke cyane. Ariko wa mwana wa rubanda ko bagenewe mu by'ukuri ibikorwa bya leta byo kwita ku maturage utishoboye, wa muntu wagombye kuba yingira ibirayi ariko nawe bakamubuza amahwemo, nyine aracyafite ibibazo, arahangayitse. Umwana we ntazi uko aramuka, ntazajya ku ishuri, n'uzarirangiza ntazabona akazi kubera iyo system yose bashyizeho. Ni ibibazo rero. Urakoze Benoit, kagusubiza ijambo. Urakoze cyane muvandimwe Aniseti Karege. Reka noneho twinjire twirebe noneho icya kintu cyitwa Crypto Ventures, kuntu cya gifi kinini cyane kiba mu mazi, gifite ukuntu kigira gicya kikazamuka noneho kigakubita udufi twose twari tukigendagendaho tuzengurutse, tugahita dupfa kigashyira mu gifu, cyangwa ubundi kikasama kikagenda kikamira. Nuko
ngiyi rero Christo Ventures igiye kugarukaho gatoya. Iyi ngiyi mu by'ukuri urebye imikorere yayo n'ukuntu yatangiye ari sosiyete ntoya mu by'ukuri, ariko itangira ifatanya na Inyange, ihita ishyiraho ikigo cya Inyange. Iki kigo Inyange twakwita dukurikira yuko ubu ngubu gisigaye gikorera i Masaka, cyahubatswe mu mwaka wa 2012, gitangira na miliyoni 60 z'amadolari, kikaba gishinzwe mu by'ukuri gucuruza amazi, amata na ji mu mujyi wa Kigali, ndetse cyashoboraga no kuba cyabasha kubyohereza mu mahanga. Mwagiye mukurikira amakuru yabyo, ibyagendaga bifatirwa mu nzira cyangwa aya mata rero, cyangwa se imitobe, cyangwa se amazi, ni bimwe mu bintu mu by'ukuri bisa naho nta zindi nganda mu Rwanda zishobora kuba zabasha gukora ibikorwa nk'ibi ngibi uru ruganda ruhari. Niyo waba ufite uruganda rushaka kugira icyo bikora, ntabwo ushobora kujya gupiganwa na Inyange, ko abashobora kubikora nta bandi ni babandi twahoze tubabwiraho muri Zarura, bumva ko uyu muntu uje gukora ibi bintu atazababangamira Inyange. Icyo gihe rero isoko rirebana n'amata, umuturage inkaze, kubirebana na ji, iriya mitobe, nabyo mu by'ukuri bikomoka mu buhinzi bw'abaturage, nibo babigura, bafite n'ukuntu babigenza, n'ibyo birebana n'amazi. Iki kintu rero nacyo kiri muri iki kintu cya Christo Ventures. Hari ikindi cyitwa NPD cyangwa se NPD Limited. Iyi nayo ni sosiyete mu by'ukuri yashyizweho muri 1996. Ni sosiyete ishinzwe ubwubatsi, irakomeye cyane mu mujyi wa Kigali, niyo izamura cyangwa se yubaka ibintu mubona birimo amazu akomeye, harimo nk'iriya nzu iri muri Kigali yitwa Convention Center, za Arena n'izindi. Aya ni amasosiyete ya FPR atwara amafaranga ava muri buriya bwubatsi, kugira ngo rero imodoka zawe, ikamyo yawe ibashe kwinjiramo hariya ntibishoboka. Aba bafite amakamyo yabo biguriye, bafite abashoferi babo bishakiye, ni ukuvuga ngo ibikorwa byabo biri mu maboko yabo, nguko uko aba bantu bikorera. Hari ikindi cyitwa Bourbon Cafe. Iyi ngiyi ni ikawa y'u Rwanda. Iyi Bourbon Cafe ni sosiyete nayo ishinzwe kohereza ikawa mu mahanga. No kuvuga ngo ikawa y'u Rwanda mu by'ukuri nk'uko abanyarwanda mubizi, ikawa ntabwo ihingwa n'ishyaka rya FPR. N'icyayi ntabwo gihingwa na FPR, usibye ko hari ibintu bimwe byagiye bifatwa. Iki kintu rero kiragenda kigaterura ikintu cyitwa ikawa kikajya kuyigurisha mu mahanga. Hadise turabizi inahangaha dukuntu abantu babayeho, n'umuntu ajya mu gapoza akaterura kafe, umuntu ajya mbere yuko atangira akazi aba afite kafe, umuntu yari mu rugo rwe aba afite kafe. Ni ukuvuga ngo ikawa y'u Rwanda, icyayi cy'u Rwanda, FPR iri mu maboko yacu, gifitwe mu maboko na Christo Ventures. Hari icyo bita Intersec Security cyangwa se ISCO Security. Iki kintu ni ikintu nacyo cyubatswe na FPR mu rwego rwo kubasha kurindira imitekano amasosiyete atandukanye, za ambasade, ahantu henshi hatandukanye mu gihugu. Umuntu wese ukeneye umurinda agomba kumubona aciye muri iki kintu cya security cya Intersec. Ibi byose biri mu maboko ya FPR. Ni ukuvuga ngo ushobora guhimba sosiyete yawe, ariko bishobora kukuvuna cyane, ko ntuzabona imbunda, ntuzabona, bafite amafaranga n'andi yo kumena. Kugira ngo ubashe kwinjira muri ibi ngibi, umwana wawe kereka najya kurinda izamu ahantu runaka, kandi murabyumva, 60,000 70 bazamuha, cyangwa se tubifata 100, ntacyo bizamumarira, ni ugupfa gutyo nyine. Twihuta cyane, hari icyitwa Ruriba. Iki cya Ruriba Clay nayo n'indi sosiyete mu by'ukuri nayo ya FPR.
ahangaha ni uzasanga ibintu bijyana n'amatafari yayandi ahiye, ibiki, amasima, ibiki, ibyo byose ni sosiyete ya FPR. Hari iyindi yitwa Real Contractor, iyi nayo ni ya FPR. Iyi ngiyi ikishinzwe gukora no gukora imihanda ya za kaburimbo. Mu by'ukuri aya ni amafaranga ava muri za nkunga muzajya kumva mwumve ngo nk'Ubuyapani bwatanze inkunga zo gukora ibikorwa remezo birimo imihanda, birimo ibiraro n'iki, miliyari magana ngahe. Noneho ya miliyari yose iyi sosiyete Royal Contractors igahita ifata ikiraka cyo gukora iki, cyo gutangira kubaka iyo mihanda no kubasha gusubiza ya mafaranga yose akajya mu mifuka ya FPR. Hari indi sosiyete nayo yitwa East Africa Granite Industries. Iyi nayo ni indi sosiyete ya FPR. Iyi yatangijanywe amafaranga miliyoni 15 z'amadolari. Iyi sosiyete nayo ugiye kureba mu by'ukuri imikorere yayo ni ukuvuga ngo ni ukuzamura inganda, kureba ukuntu bashobora gufatanya n'ibikorwa bimwe na bimwe muri kiriya gihugu kugira ngo ibirebana n'inganda n'iki byose bibe mu maboko ya FPR. Ni ukuvuga ngo kugira ngo ubashe gutangiza uruganda urwo ari rwo rwose hariya bashobora kubona ufite igitekerezo cyiza, baraza bakagupika bagashyiraho sosiyete zabo zikarangiza zigaterura ibintu. Ni nyinshi cyane bafite za sosiyete zikora flight operations, izi ni za sosiyete zikorana n'ubwikorezi bw'indege no mu mazi n'ahandi. Ni byinshi. Hari izitwa Stonecraft, bafite amasosiyete, baragiye bigarurira igihugu cyose uko cyakabaye. Banyarwandakazi, abana banyu baribona hano hantu. Banyarwandakazi, ubu buzima abanyarwanda babayemo cyangwa se mubayemo murabubona. Aha rero niho uzajya kumva umwana wa Kagame Cyomoro, niho uzajya kumva abana bakabarebe, niho uzajya kumva hirya no hino barakubwira ngo FPR cyangwa Kagame cyangwa n'abandi bayobozi bayo bafite amata akora mu mazi. Wareba agahugu gato ukibaza ibyo ari byo, ukareba imiturirwa iri muri Kigali, uti Kigali yateye imbere kukabaza ngo ni yande, ni yabande. Ibyo ari byo byose nta bandi, niba abantu babarirwa ku miti n'aba bose mwumva Kagame agenda agororera ubushobozi bafite no kubaka wenda inzu muri Kigali imwe cyangwa ebyiri, ariko nta bushobozi bafite bwo kubika amafaranga ku makonti yo mu mahanga. Nta bushobozi bafite bwo gufata abana babo ngo babashyireho amafaranga ashobora kujya kubaka amazu hanze i Burayi. Ibi byose biri mu maboko y'umuryango umwe Paul Kagame n'abana be. Ariko uko birangira leta zigenda zivaho, abantu bagasubirana bya bikorwa, ariko se abapfuye bazaba bangana gute? Uvuze rero hari imashini yitwa RIB n'izindi nzego z'umutekano zishinzwe gutoratoranya abantu kugira ngo abantu babashe guceceka, niba babashe gutera imbere, kuko bazi ko barimo biba abaturage babamere nabi. Niyo mpamvu rero duhamagarira abanyarwanda hirya no hino ku isi yose, by'umwihariko abari mu Rwanda, kumanuka bakajya gufatanya n'abandi bantu bashaka impinduka muri kiriya gihugu. Muve mu bintu byo kuvuga ngo mugiye gutera inkunga ngo abanyepolitike bari hanze, cyangwa ngo mugiye gukora ibishoboka byose ngo muriteze imbere muciye mu zihe nzira. Ko inzira zose FPR yazifunze, inzira imwe isigaye kandi ishobora gukiza abanyarwanda ni inzira yo gukora politiki, gushaka impinduka, mukabwira FPR yuko igihe kigeze abantu bagashinga amashyaka ya politiki ashaka impinduka muri kiriya gihugu cyacu cy'u Rwanda. Atari ibyo
nk'ubu barangije muri za kaminuza barimo baragenda n'ibirenge baca muri karitsiye z'ahandi inzira za bugufi kugira ngo bagere iyo bagomba kugera, kuko nta bushobozi bafite bwo kwishyurira amafaranga ya transport y'izi modoka zatwegerane. Nta bushobozi bafite abo bana, kandi bafite mu mutwe, kandi ni abanyarwanda bashaka kwiteza imbere. Hari umuntu wambwiye ati ngiye ndakubeshye, muri uriya mujyi wa Kigali iyo ngenda ukabona umuntu aragupepe ari muri bisi zatwegerana akaguseka. Ati niba ushaka kujya gushaka serivisi ahantu ushaka kugira ngo abantu bakwakire wenda bagize akabazo muri banki n'iki, ugomba gutira umuntu urufunguzo rw'imodoka munyumvire namwe. Warufata mu ntoki wagenda uruzunguza, wagera kuri reception bahubaza ngo tugufashe iki, ariko si uragenda uzunguza urwo rufunguzo umuntu yagutije, waciye hehe wakavumbi kakugezeye. Ariko washoboye kugutiza urufunguzo nuko yanakubaye. Nimwumva abanyarwanda bageze kwa iravuza ubuhuha, bigezeho noneho leta ya FPR itagishobora guhangana n'ibibazo. Murabizi ko mu myaka yashize wajya kugira gutyo ukajya kumva perezida w'u Rwanda Paul Kagame akuyeho minisitiri w'intebe, akuyeho n'abandi, ariko ubu byaranze, birakomeye, birimo biramusiga. Ntashoboye kugira ngo afate icyemezo cyo kuvuga ngo ibintu bihinduke gutya, kuko byamurenze. Abaturage barabona ikibazo uko giteye, abantu baratanga. Ejo bundi umuntu yarambwiye ati batanze amatangazo y'abantu bashaka kwinjira mu gisirikare. Ujye wumva abantu bamwe muri opposition bavuga ngo abaturage ngo nibange kujya mu gisirikare, cyangwa ngo abaturage ngo bafite ubwoba ko abantu barirukanka bashaka imyanya mu gisirikare bagatanga ruswa barayibuze. Urubyiruko rwirukanka rushaka kugira ngo rujye mu gisirikare, barahitamo abo bashatse. Abana b'abakobwa, abantu barimo baravuga ati icyama Imana umwana wanjye w'umukobwa akagenda, kuko afite ubwoba ko barimo ari buzane asa kubyarira mu rugo rwe. Uburaya buraca ibintu, nta bandi bantu barimo basamana n'abana bato, ni abagabo bakuru barabashukisha amafaranga. Umukobwa aragira atya akavuga ati ndangije kaminuza, umuntu arimo aramporopoza kugira ngo tubashe kubana, ariko se ibibazo by'iwacu arabibona, azabyihanganira. Akabwira umuhungu ati ndabyumva urashaka ko tubana, ariko reba barumuna banjye ndarangije, n'igihe bagomba kubafasha ntacyo ni mu mafasha, wemeye kuzamfasha. Umuhungu ati gese ndagufashisha iki? Abantu ntibashaka gushaka kubera ubukene, kandi n'ubu bukene turimo tuvuga bugiye gukomera mu minsi iri imbere, kuko niba mwaranakurikiye ejo bundi Kagame yari ari hano hepfo mu Butaliyani mu nama ya G20. Iyo nama yari yatumiwemo, ijambo rye ryari kuvuga ngo amafaranga mwatwemereye ibihugu byacu bitaratera imbere muri Afurika ni muyaduhe. Arashaka amafaranga y'iki yo kuvana ubukene igihugu kirimo. Amafaranga aravaye, umuturage barimo baramubwira ngo nasore, arasora iki? Nta kintu afite. Abantu barahangayitse. Ibi mbabwira ntabwo ari ibintu byoroshye. Umuntu araguhamagara avuga ati ndwana umfasha, ibintu bimeze nabi, none covid yikubisemo. Ariko bajya hariya bakabeshya ngo mu gihugu cyateye imbere ngo kirimo kirazamuka. Abaturage barakennye, barababaye. Inzira yonyine isigaye kugira ngo umunyarwanda abashe kubaho ni ukuvuga agasaba leta y'u Rwanda yuko itandukanya n'ishyaka rya FPR akajya mu rindi shyaka. Ndagira ngo nibutse abanyarwanda badukurikiye yuko amashyaka ya politike abyara ubukire. Niho amaradiyo ahaguruka, niho ibinyamakuru bihaguruka, niho abantu bakodesha amamodoka yabo, niho abantu batangira kudoda ibitambaro by'amashyaka ya politike, kuko amashyaka ya politike niyo azamura ubukungu bw'igihugu. Ishyaka rimwe rero rya FPR ryikubiye amashyaka yose yo mu gihugu, riyabumbira hamwe, ntacyo rizabamara usibye kubanyunyuza imitsi bakayimaramo. Aniseti nakomeje kuvuga nyine
wenda hari icyo ushobora kuba wongeraho tugana noneho no ku musozo w'ikiganiro cyacu. baya nibyo, reka tugane no ku musozo kuko ibintu byose wari ubivuye imuzi. Gusa muri ibyo bintu twavuze bakoreramo ubunyoni hari ikintu twibagiwe kandi cy'ingenzi, ikintu cyo mu mabanki, cyane cyane iriya banki do Kigali Beka. muzi yuko twigeze no kubona mu gihe cyashize ngo bagurisha imigabane, Perezida Kagame ubwe ajyayo avuga ko aguze imigabane atigeze atangaza umubare wayo, ariko ubu ngubu birazwi ko iyo banki iri mu maboko y'uriya muryango. Ikintu nashaka kuvuga nuko muri iyo banki kimwe no mu yandi dayo aho mperutse kubyumva, wenda namwe mwarabyumvise, ko ubu ngubu hasigaye harateye akamenyero yuko umuntu ashobora kuba afite nka miliyoni 60, yajya kureba agasanga havuyeho miliyoni 15 atazi iyo zagiye, kandi akaba adafite uburenganzira bwo kubaza. Ibyo bintu bireze, nabonye abantu benshi babivuga bakomanta ku marezo sosiyo ko umuntu agenda agasanga amafaranga ye yarazimiye gutyo, yajya kubaza bakamureba ikijisho akavuga ati aho no kugira ngo n'ubuzima bwanjye mbubure, ubwo nuko nguko nyine akihanagura. Iyo mikorere ihari iteye isoni, kandi muzumva ejo abambari ba FPR barimo batukana ngo turimo turasebanya, ariko ibyo bintu n'ubu ngubu sindi bubura abanyandikira bambwira ati ibyo byambayeho, kubera yuko birazwi, bimaze kumenyekana. Ni akamenyero kabi, n'ubujura bwitwaje ingufu z'ubutegetsi, kandi ko umuntu bikorewe adashobora kubonaho ajya kurega. Bajya kurega heza ko n'inkiko rizabo. Nako ngako gusa nagira ngo nongereho Benoit, ubundi niba tugiye gusoza ubwo wenda nasezera. Yego Aniseti, niba wumva nta kindi wabonaho umwanya wo gusezera, noneho tukagana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Okay, reka noneho abari wemeraho bira kuko wongeye kuyobora ikiganiro neza nk'uko bisanzwe. Nizere ko ubutumwa buri muri iki kiganiro wenda uri butume kuri benshi haba igihinduka bakirwanaho, bazakomeze kogerwaho uburimero. Turabizi yuko bitoroshye, nanjye wenda ndi mu Rwanda sinzi uko nabyitwaramo, ariko akababaro k'abaturage kamaze kuba kenshi cyane, kandi igihe kirageze kugira ngo barenganurwe. Nkaba rero nsaba n'ubutegetsi guca inkoni zamba bakareba ibyo bikubiye ni byinshi. Ayo mazu bajya kugura mu mahanga sinzi niba hari n'icyo azabamarira, kuko wenda ibihe nibihinduka na ba nyiri igihugu ubwayo bazayakira gusa barebe amazu mu buto yarafite mu Busuwisi niba cyangwa ipfingi za Cote d'Azur akiyafite, barebe n'abandi bose babayeho ba Kadafi ba Zinari, abo bose bari bafite ibintu nk'ibyo byinshi bagiye basahura mu gihugu cyabo, ariko sinzi niba ubu ngubu n'imiryango yabo ibifite. Ni ikibazo rero bagombye gutekerezaho, bakareba inyungu z'umuturage, kuko imyaka 27 bareba inyungu zabo bwite, bigwijeho ibintu byinshi cyane, bagombye kurekeraho. Ubwo rero no kwihanganisha abaturage Benoit, nkaba nagira ngo nongere nshimire bagenzi bacu ku buhanga bw'ibyuma n'abari badukurikiye bose. Ubwo naho utaha, kandi mbifurije amahoro aturuka kuri Nyagasani. Murakoze. Akoze muvandimwe Aniseti Karege, nanjye sinabura kugushima, ariko mbere yuko nsoza ndagira ngo nanone nongere kwibutsa abadukurikiye, abanyarwanda ndetse n'abazadukurikira, by'umwihariko abanyarwanda, ko igihe kigeze FPR igasobanukirwa yuko kuri kose twese tukubona kandi dushaka kugira ngo ibintu bihinduke. Imyaka 27 FPR ishaka kugaragaza ko yubatse igihugu, yarakoze, turayishimiye ibyo yakoze, yarakoze, ariko igihe kirageze yuko FPR ishyira hasi ikemera impinduka bitarinze gusaba ibitambo byinshi by'abanyarwanda, kuko n'ubundi ngo wima gasozi amaraso imbwa zikayanywera ubusa. Abanyarwanda rero barahangayitse, bafite ibibazo bikomeye hirya no hino mu gihugu cyacu cy'u Rwanda,
diaspora hanze yo ntabwo ihangayitse kuko bo bashobora kubona amafunguro abatunga ku manywa, bashobora kubona abana babo biga, bashobora gukora ibishoboka byose kugira ngo imiryango yabo ibaho. Ariko igihugu cyacu cy'u Rwanda ubuzima burashariye, ubuzima bumeze nabi cyane. Mpamagarira rero abanyarwanda kwanga akarengane, kwanga akarengane. Nahoze numva ejo bundi ndetse n'abagenzi banjye babaye nk'ababigarukaho nimugoroba mu kiganiro baraye bakoze, aho barega bamwe mu banyamuryango ba Darifa cyangwa se abanyarwanda bamwe ngo barimo basoma igitabo kivuga cyangwa se bakiganiraho kivuga ngo ni gute wahindura ubutegetsi bw'umunyagitugu udakoresheje intwaro. Ntekereza ko umuti atari ukuburanisha bariya bantu, ahubwo umuti ni ukwiga igitera bariya bantu gutekereza ibyo bintu. Nkabashimira nabo banyarwanda batekereza impinduka badakoresheje kumena amaraso, ko ari igikorwa uwo munyarwanda wese yagombye kwishimira. FPR irabizi neza yuko umukino irimo ikora cyangwa irimo ikina hari abandi bawukinnye kandi ntiwabahira. Niyo mpamvu yafashe icyemezo cyo kujya mu ishyamba ikarwana. Uyu munsi hari abanyarwanda badashaka imbunda, ahubwo bifuza ko ibintu byagombye guhinduka. Si mu Rwanda gusa no ku isi yose amashyaka ya politiki ashaka ubutegetsi areba uburyo bwose bushoboka kugira ngo abashe kwigarura ubwo butegetsi kandi muri demokarasi. FPR rero yagombye guha agaciro ibyo yabonye, ntibivuge ahubwo igashaka ko bihinduka neza. Iyo mvuze ngo ntibivuge, nige kuburanisha abanyarwanda ibaziza ngo bagiye gushaka impinduka yo kugera ku butegetsi batamenya amaraso. Bivuge ko rero buriya ni ubutumwa bwereke FPR yuko abanyarwanda bashaka impinduka. Bariya bashaka impinduka n'abashoboye kuvuga, abataravuga nibo benshi. Byatangiye Kagame avuga ngo biciye mu zihe nzira, ariko iyo ndahamya nashidikanya ko igihugu cyacu ubuzima kigiye kwinjiramo, by'umwihariko imyenda tugiye kwishyuzwa, tugomba kwishyura. Ntabwo umunyarwanda ashobora kongera kugira ubushobozi bwo gutwara umwana we ku ishuri, ubwo ndavuga wa munyarwanda wa ntaho nikora cyangwa uri mu buzima buciriritse bwo hagati. Ndahamya ko urubyiruko rw'u Rwanda rudafite ubushobozi rugiye guhura n'ibibazo, kuko amafaranga hagiye kuba ikintu cyo kwizirika umukanda. Kubw'iyo mpamvu rero FPR ibyo mwakoze mwarabikoze, mwashyizeho amasosiyete menshi yabinjiriza amafaranga, ni muyasese muyakureho. Mvuye mu gihugu cy'Ubufaransa, iyo ugiye ahantu hose hakorerwa ubukerarugendo muri iki gihugu uhasanga abazunguzayi. Sindumva kuva nakanagira muri iki gihugu umuzunguzayi warashwe. Hari igihe leta ibahingamo ubudehika babuza amahoro, ariko sindumva umuzunguzayi warashwe. Sindumva n'umuzunguzayi wafashwe yashyizwe mu kigo ngororamuco. Iyo ugiye kuri Tour Eiffel usanga abanyamahanga barimo bagurisha utuntu kandi bitabangamiye ba mukerarugendo. FPR ni murekure abana b'abanyarwanda bakore, ni murekure abanyarwanda bishyire bizana. Kagame ubwe aherutse kwivugira yuko abanyarwanda barimo baca imanza, ariko bizarangira imanza zabo bazishyize ku mugaragaro. Uwo mukuru wa FPR. Igihe rero kirageze, ntabwo turimo duhamagarira abanyarwanda kwivumbura, turahamagarira abanyarwanda gushirika ubwoba, barangiza bakajya mu mashyaka ya politike bagahindura ibintu. Kandi ibi ntibisaba ubusabe, ibi ntibisaba kwigaragambya, ntibisaba ikindi. Ni question yo kujya ugafata umurongo wanditse cyangwa se ibyanditse ku rubuga rw'umunyepolitike
wasabye impinduka, urugero nk'abari abahungu bitandukanyije na FPR, mukabegera, tangaza ku mugaragaro ko mushaka gukora politiki. Naho ibyo kuzajya babafata bakabatwara bakabashyira mu bisirikare, abandi bakabajyana muri ya miryango ishinzwe iperereza ya gisirikare cyangwa ya gipolisi, ibyo ntacyo bizahindura ku mibereho y'imiryango yanyu. Nsoza rero kuri iki kintu, ndagira ngo umuntu wese ushobora kumva ibyo navuze akavuga yuko wenda harimo gukangura abaturage kwigomeka, n'uburenganzira bwe, ariko abanyarwanda turarambiwe, kandi imesaje twirwa twakira ku manywa na nijoro z'abantu batubwira ati turashonje zitugera ku mutima, ziratubabaza. Ntabwo wagira ubushobozi bwo gufasha abantu bose baguhamagara kugira ngo dutabare, biragoye. Ariko ndatekereza duke mfite nishoboye kudutwara mu Rwanda tukabasha kujya imbere y'abaturage, twatunga abantu nibura 10, ntagabanya wa mubare w'abantu bambwira ko barashonje. Ariko kubera gufunga iyo mihanda n'inzira ziza gukora ibyo bikorwa no kuzamura igihugu cyanjye, n'ubwo bushobozi mfite buki shobora kubugumisha muri iki gihugu. Ibi rero ndagira ngo mbwire leta y'u Rwanda yuko igihe kirageze cyuko FPR sesa amasosiyete yayo y'ubujura, gahunda zose yashyizeho ngo za leta zishinzwe guhuza ibyo bintu byose kugira ngo ibashe kwizamura mu bukire yujuje ifite, kuntu bihagarika, irekura abanyarwanda bakore, bishyire bizane, bakore politiki mu gihugu cyabo. Atari ibyo, ndatekereza yuko urubyiruko igihe kigeze ko bagomba kugaragaza uburakari bwabo, bagahindura ibintu mu gihugu cyabo. Ndashimira rero cyane abo twatangiranye ku buhanga bw'ibyuma kugira ngo tubashe gutambuta amajwi yacu abashe kugera hirya hose hashoboka. Ndashimira abadukurikiye n'abazadukurikira. Ndashimira abantu benshi bagenda baduha ibitekerezo, turabashima kandi muri nyamibwa. Twizeza abanyarwanda yuko mu gihe tugifite umwuka tugihumeka, tuzakora ibishoboka byose kugira ngo ijwi ryacu rigere ahantu hose hashoboka humvikana. Ndabwira abantu muri FPR ndetse n'inzego z'umutekano barimo banyumva ko nkunda igihugu cyanjye, sinyanga, nkifuriza neza, ko mubifata uko, note muzandike muzifata uko mushaka, ariko icyo mbabwiye ni muhinduke, mureke igihugu cyacu kishyire kizana. Nta mwanzi w'u Rwanda n'umwe uhari, umwanzi ni wowe urimo wumva ibingibi ukababara, kandi u Rwanda ari urwa twese. Iyi rero mwumvaga ni radio Iteme, ni radio ya Arike, urunana ruharanira impinduka nyarwanda, ivugira ku murongo ku munara wayo cyangwa se ivugira mu gice cya Europe. Tukaba twizeye rero ko aho muri hose mwadukurikiye kandi mwashimishijwe n'ibiganiro twabagejejeho, tubagezaho buri wa gatatu, by'umwihariko iki kiganiro cyo urwatubyaye. Jewe rero mwanyumvaga nitwa Umuhoza Benoit, mbabwira ngo nakagaruka.